Nabo ari uje imfura Claude twaganire nawe gusa kuri ingingo kubera ko nuwitwa Riderman Rider Zone nawe yagize cyabivuga. Riderman Riderman yavuze kubijyanye na sound system cyangwa se imitegurire y'ibitaramo. Uyu ngo yavuze ko byari bigoye cyane mu myaka yashize cyane ko bavuga ati kugira ngo ubone sound imeze neza ngo bisaba kujya hanze y'igihugu. Ariko yavuze ko byabyamwetse ko iyi sound mu gihugu bishoboka ko wayibona nyuma kubona ibyo sound yari imeze kuri rya bitaramo cyangwa se muri campaign ibyo yari imeze. Yaravuze ati ibingibi mu Rwanda natwe twabyikorera bigaragara ko ibitaramo tuzakora bigomba kuba bifite sound nziza. Tujyaga ahantu wagira ahantu hanini cyangwa se ubungu abantu benshi bamenyere gukora ibitaramo muri indoor ahantu hubatse mu nyubako n'iki n'iki, ariko hanze ugasanga sound ntago zivuga neza ariko arazavugaga neza. Nicyo kintu yavuga ko abategura ibitaramo bagombe kwigira kuri izi campaign. Ikindi kintu yavuze kunyura imbere y'abantu bangana kuriya nanone n'indi experience atarafite cyane ko nubwo anyuze muri guma guma n'ahandi ariko abantu bangana ni 200 nawe bwari ubwa mbere 200 204 203 nawe bwari ubwa mbere. Nawe twaganiriye kuri mikro za 98 n'ibice 7 by'umwihariko binyuze mu kiganiro Isibo Radari. Ibyo byose nawe agira icyo abivuga. Reka dutega amatwi gatsinze mereke koko ariko umwami bisumizi twumve nawe ingingo icyo ayivuga. Ngo kugira ngo umuntu ajye ahantu habe hari abantu 200 nuko aba ari umukozi, nuko hari icyizere abo bantu bamufitiye, nuko abo bantu bamukunze byanyabyo bitari ibyanyirarureshwa. N'umuhanzi kugira ngo agere ku rwego rwo kuzuza wenda tuvuge ahantu h'200 nta naho dufite, ngira ngo n'amastade menshi mu isi ntabwo ageza muri ibyo 200. None ibaza umuntu wuzuza abantu sibyo byose biragaruka kuri cya kintu umuntu deliveringa mu buryo buhoraho, like consistency yo kuderivaringa igatuma abantu bakuba inyuma bagushyigikira, ndetse rimwe na rimwe wanava no mu mujyi mugiye mu wundi ugasanga naho barahari bagukurikiye kubera yuko ibyo ukora barabizi barabyumva barabishima. Ntekereza yuko sibyo byose biragaruka kuri cya kintu cyo kuvuga ngo gukora cyane, kuko iyo ukoze cyane yaba ari abakiriya yaba ari abafana yaba ari bitewe n'ibyo urimo abo bantu baba bari cyari kugukurikira ahantu hose uri guperforminga. N'ubundi imbere ya bari abantu ikintu abenshi baba batiteguye abenshi baba batamenyereye, yenda ngiye ni kampeni ya gatatu nkoze kiba ari ikintu gikomeye ariko kidusigira n'umukoro n'ubundi wo gukora cyane kugira ngo umunsi umwe uramutse uteguye igitaramo ese wazabona abo bantu, uramutse ukoze cyane ese wazagira ukabona abo bantu, ese uramutse ukoze kuri urwo rwego wazabasha kuderivaringa. Ikindi ariko nanone si ntibinasigara ku bahanzi, birajya kuri entertainment muri rusange n'abatekinisiye bacu mu bijyanye na sound system. Abenshi aho twageraga hamwe na hamwe byarangaga kubera yuko hari abantu bamenyereye ahantu hari abantu bakeya, ahantu hari indoor, ariko wagera aho hantu ugasanga sound irapfa kubera yuko ntibamenyereye gukorera crowd nini hanze mu misozi n'ahandi hose. Ubwo bigasiga nyine bigasiga nanone devoir yo gukora cyane kuri yaba ari kuri twe nk'abahanzi yaba ari no kuba technicien kugira ngo ubutaha ese biramutse bibayeho abantu babasha no kugira ya sound nziza ya sound system ya za microphone zivuga zikora neza tama echo ntaki. So haracyarimo akazi kenshi cyane mu by'ukuri ariko bigendera nanone ku kuba dufite uwo twigiraho muzima twavuga ngo uyu muntu yadusigiye umukoro nanone afite gukora cyane tukajya kuri urwo rwego. Yitwa Gatsinze Meri aka Riderman Rider Zone, tariki 24 afatanyije na Bulldog bazashyira hanze bazamurika ku mugaragaro EP yabo yitwa Icyumba cy'Amategeko. Hanyuma kubwira ati kabisa umuntu ukora izi sound biba ari sawa cyane kubera ko abahanzi benshi tukaba tumenyereye indoors. Uvuga ngo ku bantu batazi ibitaramo bya indoors ni ibitaramo biberamo imbere mu nyubako, urumva nko muri Ave na cyangwa se kan Kigali. Noneho outdoors ni bira noneho nzira kampeni ahantu hanze urabona hanze kubera ibibaya ibishanga imisozi haba mayiko, urumva gukora sound ya ntwari ibiruhije bisamu tekinisiyo bizi. Ariko nanone wumve kira sound yashimye yari iri kuri BJ ya FPR Inkotanyi. Sinzi rero umuhanzi noneho ubwe noneho ufite iriya BJ mu gihe na BJ yare n'abayibuze bakajya muri ka Kigali
Ikindi kintu Riderman anabye makana ati muri campaign byagenze neza wabonaga abantu bose batwishimiye ari by'agaciro atariko cyane ko nge wari campaign ya gatatu moze ibi ngibi no gukinira ku mubyimba abantu nka Byinshi Kevin abantu nka Babwiza abantu nka Kensoro abantu bose bose bija abagiye abantu bose bija ari kwikomanga mu gatuza bavuga ngo twari turi muri campaign twararirimbye twaririmba imikuru w'igihugu Riderman arakubwira ngo ni inshuro eshatu umugemo hariya kusa nyine nawe nagatungwe na audience yabonye nakimeze nko kumyakishije byari bimeze bona ko na byamushimisha muri afrika n'ukuvuga yarari muri campaign ya 2024 campaign ya 2017 yarari irimo na campaign ya 2010 yarari 2017 nije campaign sa tukabisa Riderman Riderzo ari imbere y'umusaza amuri inyuma cyane ko Riderman nawe yiti ntare kugira ngo urabize ntare nyenye azabwira ati ntare ni nyenye ari yibesha akavuga ntare nyenye yibesha akavuga ingaje akabigendera yaza twindi dusigiye umukoro ukomeye cyane nk'uruganda rw'imyidagaduro twagiraga ahantu nk'ahanga hatukagurwa no kubona sound yabasha guhaza ahantu ariko twabonye ko bishoboka buranke nk'uruganda rw'imyidagaduro cyangwa se creative industry dufite umukoro gukora ibikorwa nk'ibi ngibi nago babantu babonye itaramo kimeze kuriya nagize ngo uze kubabeshya azahita bigendera msejo bundi se mu kwa munani gipimo ni gihari azahita bigendera ngo nyine tuje kureba kafe ya gatatu visit usa hanyuma kandi kuri micro za radar uyu munsi twakiriye na Neri ngabo nawe yagarutse ku ngingo nk'ingi icyo boy nail Neri sasa we avuga ati ngira amazi kubona ko umuziki nyarwanda hawa gaciro ati ibi ngibi biranshimisha cyane nanjye ngiye gukora kugira ngo nshiritafari kuri abo bantu baduhaye gaciro mbereke ko wa muziki wagira uruhare mu iterambere ry'igihugu muri rusange ngo ni Neri ngabo muziko neje ubundi yagizwe gucya agize amahirwe yo guherekeza boss wenda vuga crema ibigera abyungukiramo nayo baramugabira amaherekeza he kutababwira nshamurikije kuvuga boss muzina